tumenye bibiriya iki ni ikiganiro utegurirwa na dogiteri berinani makidi ukagezwaho na taransi wodi radiyo soma kandi wite bibiriya dusobanukirwe ijambo ry'imana uraho neza nshuti muvandimwe uteze amatwi ikiganiro tumenye bibiriya amahoro y'imana ni abane nawe kaze muri iki kiganiro ugezwaho nange parufe ntambutsa ubwo duherukana nakubwiye ko kuba imana yaratangiye gutanga amategeko yo kubaka inkuge bigaragaza ko yagombaga kuba iringaniye rwose uburebure bw'umurambararo bw'iyo nkuge bube mikono magana atatu niba umukono umwe ari metero nka cumi n'esheshatu ushobora kubona uburyo iyi nkuge yari ndende ntibyari byoroshye rero kuyibaza muri icyo gihe mwene data ntabwo turi kuvuga ku muntu w'umubaji ahubwo turi kuvuga ku muntu w'umunyabwenge niba tubona hariho abantu bafite ubwenge muri iki gihe babikura kuri nowa kuko aboneka nk'umuntu wabaye umunyabwenge ukomeye noa ntabwo yubakaga ubwato bwo kugendera mu nyanja hagati mu muhengere icyo yakoraga yubakaga ahantu ho gukiza ubuzima ubuzima bw'inyamaswa n'ubuzima bw'abantu ahantu ho kuba igihe gito ntabwo bwari ubwo gutwara abantu mu mihengeri ahubwo hari ahantu ho gutegerereza umwuzure bw’iyo mpamvu usanga itarakozwe mu buryo bw'amato ajya mu nyanja ahubwo yagabanijwemo ibyumba niba mukono umwe ari nka metero cumi n'umunani mikono magana atatu ni ukuvuga ko yari metero magana ane na mirongo itanu ubwo ni ubwato bunini urugero unasanze ubwato bita new mexico bumwe mu mato yakoreshejwe mu ntambara ya kabiri y'isi bwari bufite uburebure bungana na metero magana atandatu na makumyabiri nenye mu bugari bwabwo na metero makumyabiri n'icyenda mu burebure bwabwo tugereranyije n'iyo nkuge yari imeze nk'ubwo bwato kugira ngo kuyegeranya n'ubwo bwato busanzwe cyangwa ngo ubigereranye n'ukuntu bubaka amato muri iki gihe ikindi twabonye ni uko nowa atari umucuruzi ngo agure inyamaswa zo korora cyangwa umuhige ngo ajye guhiga inyamaswa ngo hanyuma azorore ntabwo yagiye kuzishaka ahubwo zazaga aho ese kuki nowa yari umukiranutsi kubera ko yari afite kwizera nk'uko byabonetse ko Aburahamu yahwanirijwe gukiranuka kuko yari afite kwizera nuko yizera imana abimuhwaniriza no gukiranuka ibi turabisoma mu itangiriro ibice cumi na bitanu umurongo wa gatandatu nuwa yizeye imana abihwanirizwa no gukiranuka kwizera niko kwatumye nuwa akabaza inkuge niko umwanditsi w'abaheburayo avuga soma ba igice cya cumi na rimwe umurongo wa karindwi niyo mpamvu imana yamukijije ese ni ibiki abanyabwenge b'isi bavuga ku bijyanye n'umwuzure ntabwo nshaka kwinjira muri ibi cyane keretse igitabo nshaka kuvugaho nakwingingira gusoma ni icyitwa the jonesis flud cyanditswe na henry Morris na john witcomb aba ni abagabo bo mu gihe cy'impinduramatwi y’idini ry'abaprotestani ibyo bita presbyterian and reformed ahagana mu gihumbi kimwe magana cyenda na mirongo itandatu aba bagabo bombi bari bafite ubushobozi bwo kwandika kuri iri ijambo john witcomp afite impamyabushobozi y'ikirenga doctora muri tewoloji cyangwa ibyo akaba yarabaye umwarimu w'isezerano rya kera henry morris afite impamyabushobozi y'ikirenga cyangwa se dogitora muri fayirosofi cyangwa ibijyanye n'ubwenge bwa muntu akaba yigisha muri kaminuza ya Minnesota bombi rero bagiye hamwe maze bandika igitabo bise The Genesis jenesesifurudu berekanye ko umwuzure wabaye mu isi yose cyari icyago gikomeye kandi hariho ibihamya mu mateka yabyo basubije byinshi abantu bibaza bijyanye no guhakana ko nta mwuzure wabayeho ndemera ko hari n'ibindi bihamya byinshi bigaragaza ko umwuzure wabayeho niyo mpamvu ntarinda gusubira kubyinjiramo cyane dore ko byakorewe ubushakashatsi n'abanyabwenge bakomeye bagatanga n'ibisubizo bihagije muri iki gitabo cyabo ikindi twabonye mu kiganiro gishize nuko ibitabo by'abantu byinshi bimaze gusohoka bivuga kuri iyi nkuru ijyanye n'umwuzure ariko ntekereza ko ari ibyo mu bwenge bw'abantu na teoroji y'abantu bitari ukuri bavuga ko umwuzure wabaye ahantu hamwe hato bakemeza ko hari mu kibaya cy’uruzi rwa tigre na efurate. mu yandi magambo bavuga ko byari nka kuriya iriba rinini ryo kogeramo ryuzura rigatera umwuzure n'ibindi n'ibindi bagenda bavuga the Genesis flud cya gitabo navuze haruguru cyamaganira kure icyo gitekerezo kandi nemeza ko ibyanditswe bigaragaza neza ko umwuzure wakwiriye isi yose imana yavuze ko isi yose yagombaga kurimbuka imana ibirano witi iherezo ry'abafite umubiri bose rije mu maso yanjye kuko isi yuzuye urugomo ku bwabo dore nzabarimburana n'isi ibi turabisoma mu itangiriro igice cya gatandatu umurongo wa cumi na gatatu kera ikiremwa muntu cyari kimaze gukwira hose kandi inyamaswa zari zimaze kuba hose nta muntu wajya impaka kuri ibyo ariko niba uvuga ko ntuzure utakwiriye isi yose noneho ukavuga ko hari abandi bantu babyaye abandi bantu ntiwemere ko abantu bakomotse kuri nowa uko ntabwo ariko ijambo ry'imana ribitubwira waba urimo gutera urujijo mu bantu nk'uko mbibona ushobora kuba wemera ijambo ry'imana cyangwa uhakana ibyo rivuga uko ngewe mbibona kugerageza kuvuga ko umwuzure wabaye ahantu hamwe byaba ari uguhakana icyo ijambo ry'imana rivuga biba irabyerekana neza ko wakwiriye isi yose hari n'abandi bavuga ko hatabaye umwuzure ngo ahubwo habaye ikindi kintu kimeze nk'umwuzure ntabwo nshaka kujya muri byinshi ku byerekeranye n'ibi uretse kuvuga icyo petero yavuze ko hazaba abantu be nabo mubanze kumenya iki yuko mu minsi y'imeruka hazaza abakobanyi bakobana bakurikiza irari ryabo babaza bati isezerano ryo kuza kwe riri he ko uhereye aho basoko kuruza basinziriye byose bihora uko byahoze uhereye ku kuremwa kw'isi ibi turabisoma mu rwandiko rwa kabiri rwa petero ibice bitatu kuva ku murongo wa gatatu kugeza ku murongo wa kane abakobanyi bahuzeho ariko ntitugomba kwemera namba. dukomeze ukuri ukurikwe ijambo ry'imana cyane cyane kuri iki kibazo inshuti yanjye reka uyu munsi rero twiganirire uburyo umwuzure wa kane nuwa agasohoka mu nkuge maze akubakira uwiteka igicaniro agatambiraho igitambo umwana yibuka nuwa niba ubugingo byose n'amatungo yose byari kumwe nawe mu nkuge imana izana umuyaga ku isi amazi atangira gukama amasoko y'ikuzimu araziba imigomero yo mu ijuru iragomerwa imvura iva mu ijuru amazi asubirayo ava ku butaka budasiba ya minsi ijana na mirongo itanu ishize amazi aragabanuka mu kwezi kwa karindwi munsi wako wa cumi n'irindwi iya nguge ihagarara ku misozi ya ararati ibyo turabisanga mu itangiriro ibice umunani umurongo wa mbere kugeza ku wa kane muri iki gice tubonamo amakuru y'umwuzure uko watangiye ndetse n'uburyo warangiye kandi bibiriya iravuga ngo imana yibuka no mbega inkuru nziza y'urukundo yo kwibukwa n'imana ahandi iragira iti imana izana umuyaga ku isi amazi atangira gukama ntabwo byabaye nko mu ijoro rimwe amazi yagabanutse hashize iminsi ijana na mirongo itanu yose ibi bigaragaza ko utari umwuzure usanzwe amazi agabanuka ubudasiba ageza ku kwezi kwa karindwi k'umunsi wako wa mbere impinga z'imisozi ziraboneka iminsi mirongo ine ishize nuwo akingura idirishya ryo mu nkuge yabajije itangira ibice umunani umurongo wa gatanu kugera ku wa gatandatu dushingiye kuri aya magambo dushobora kuvuga ko iri ari itangiriro ryo gukama ku mwuzure reka turebere hamwe icyo nuwa yakoze yohereza igikona kirajarajara kugeza aho amazi yakamiye ku isi maze yohereza inuma kugira ngo amenye yuko amazi agabanutse ku isi itangiriro ibice umunani umurongo wa karindwi kugeza ku wa munani birasa naho nuwa yari yahindutse umurinzi w'inyoni bibiri tubwira ko yatumye amoko abiri y'inyoni igikona ndetse n'inuma maze ntiyaboneka aho ishinga ikirenge cyayo imugarukaho ku nkuge kuko amazi yari akiri ku isi yose ayisiningiriza ukuboko arayenda ayisubiza mu nkuge asiba iminsi irindwi yongera kohereza iyo numa kuva mu nkuge igarukaho ari nimugoroba ifite ikibabi kibisi cy'umunzenze mu kanwa kayo icyo yakuye ku giti bituma nuwa amenya yuko amazi agabanutse ku isi asiba indi minsi irindwi yohereza ya numa ntiyasubira kumugarukaho itangiriro ibice umunani umurongo wa cyenda kugeza ku wa cumi na kabiri ndashaka ko twigira hamwe mu buryo bw'umwuka isomo dukura muri iki gice cya munani mu gitabo cy'itangiriro twasomye ijyanye n'igikona hamwe n'inuma hano dusanga nuwa yari amaze umwaka urenga mu nkujyi kugeza ubwo atuma igikona ubwa mbere ariko nticyamugarukaho ariko inuma yakomeje kugaruka kuri nuwa ndetse yageze aho izana n'ikibabi kibisi cy'umunzenze mu kanwa kayo buri gihe ntituzi impamvu inuma n'ikibabi cyangwa se igiti cy'umuzabibu bigereranywa n'ijambo amahoro ariko niko biri ibi bigaragaza ko kuba inuma yaragiye ntiyongera kugaruka kuri ya nkuge bisobanura ko urubanza rwari rukuwe ku isi kandi ko amahoro agarutse mu isi biragaragara ko abantu ari bo rubyaro rwa adamu basohotse mu nkuge kandi n'ubundi uru rubyaro ni rwo rwatumye imana ihanisha isi igihano cy'umwuzure Ububi bw’abana b'abantu ntibwagarukiye aha haba mbere y'umwuzure ndetse na nyuma yawo ntuwayasaga ntaho yabaye umurinzi w'inyoni ubwa mbere yatumye igikona ariko ntikigeze kigaruka umuntu wese yakwibaza impamvu ki yatumye igikona kitagaruka icya mbere twagombye kumenya ni uko igikona gikunda inyama cyane kandi tuzi neza ko nyuma y'umwuzure ku isi hari huzuye inyama n'amagufwa y'inyamaswa ndetse n'andi moko y'ibikoko byari byarapfuye kubera umwuzure w'amazi wa ibi rero nibyo iki gikona gishaje kiriraga mu yandi magambo ntabwo cyagarutse kubera ko cyasaga n'aho cyatashya ibirori bidasanzwe nyamara byari ibihe bikomeye cyane kuri cyo ni nayo mpamvu igikona kibarirwa mu bwoko bw'inyoni bugire umwanda cyangwa se gihumanye Inuma yo ni imwe mu nyoni zigira isuku kandi turaza no kubibona mu byanditswe muribuka ko we yafashe inyamaswa zihumanye n'izidahumanye yinjirana nazo mu Inuma yo yagarutse gutanga amakuru kuri nowa yari inuma yorowe cyangwa se inuma yo mu rugo ibi bitugaragariza ko nowa yari umuntu urinda inyoni kandi Numa yamuzaniye ikimenyetso cy'uko amazi yakamye ku isi ubwa gatatu tubona inuma itongera kugaruka ubwo nuwa yahise amenya ko amazi y'igihano cy'umwuzure yakamye nk'uko nabivuze mbere hose ukuri kose muri bibiliya gufite ishingiro mu gitabo cy'itangiriro bibiliya itwereka ko umuntu yaremanywe imiterere cyangwa kamere ebyiri kamere ya kera na kamere nshya umuntu wese iyo ari muri kirisito aba ari icyarimwe gishya, ibya kera biba bishize dore byose biba bihindutse bishya abakora ino ba kabiri ibice bitanu umurongo wa cumi na karindwi ikijijwe n’ikitejejwe byose biraturana ni ukuvuga ko yewe nawe twaremanywe iyo miterere yombi Umwami Yesu niyo wavuze ati ikibyarwa n'umubiri nacyo ni umubiri nikibyarwa byarwa n'umwuka nacyo ni umwuka yohana gatatu umurongo wa gatandatu paul nawe arongera ati nzi yuko muri gihe ibyo ni ukuvuga kamere yanjye nta cyiza cyimbamo kuko mhora nifuza gukora icyiza cyimbamo ariko kugikora ntako abaroma ibice birindwi umurongo wa cumi n'umunani paul atwereka intambara hagati ya kamere ebyiri kandi niko biri mu muntu wizera wese harimo kamera ebyiri zicara zirwanira muri we nk'uko tubibona igikona cyagiye mu isi yari imaze kuvumwa ariko kihabonamo ibirori bikomeye mu ntumbi n'amagufwa by'inyamaswa zapfuye mu gihe cy'umwuzure maze cyumva cyakwibera muri ubwo buzima ibyo rero dushobora kubigereranya na kamere ya kera iba mu muntu iyo niyo shusho nyayo ya kamere iteye nk'igikona kamere ya kera ikunda ibya kera kandi igahazwa na byo niyo mpamvu usanga n'abantu benshi bareba televiziyo ku cyumweru kuva mu gitondo kugeza nijoro ntibibuke no kujya gusenga ntabwo bishoboka ko umuntu yakwerekana impamvu imutera gukora atyo. iyo ni kamere ya kera iyo maze ubwo umuntu agahitamo kuyumvira inuma yasohotse hanze mu isi yari yahumanye maze imana yiteza igihano cy'umwuzure ikigaragara ni uko nta buturo yabashije kuhabona hanyuma isubira mu nkuge hano inuma itwereka ishusho y'abizera mu isi yose naho igikona kitwereka ishusho y'abanyabyaha cyangwa se abakunda isi ubwo igikona cyageraga mu isi cyasaga n'ikigeze muri paradizo y'imyaka igihumbi imana ivuze ko ikintu ari kibi niko biba biri koko abizera babwirwa ngo ntimugakunde iby'isi cyangwa ibiri mu isi yohana wa mbere ibice bibiri umurongo wa cumi na gatanu wowe nanjye dutuye mu isi yaciriweho urubanza dutuye mu isi ariko ntabwo turi ab'isi ntabwo tugomba kuyonona kandi nayo ntabwo igomba kutwonona kandi ntabwo tugomba kuyikunda ahubwo tugomba kugerageza kuyinesha ndavuga kunesha ibibi maze tukita cyane ku ijambo ry'imana umwami yese aratubwira ati mujye mu bihugu byose mwigishe abaremwe bose ubutumwa bwiza mariko cumi na gatanu umurongo wa cumi na gatanu rero twagombye guha agaciro igikorwa twahawe nk'uko biri mu ijambo ry'imana kuko ni wo murimo uruta iyindi yose inuma yo yamenye neza isi yari irimo kandi isobanukirwa n'uko iteye ihitamo kwisubirira mu nkuge kandi iyo nkuge ni yesu kirisito ni muri we honyine dusangamo amahoro haliluja reka nkubaze kano kabazo k'amatsiko waba uri mu buhe bwoko bw'inyoni waba se uri igikona cyangwa uri inuma niba wifuza kugira icyo ubaza kudutera inkunga cyangwa ushaka kuduha ubuhamya ushobora guhamagara cyangwa kohereza ubutumwa bugufi kuri telefoni igendanwa inomero ni zeru karindwi mirongo inani na rimwe makumyabiri na karindwi mirongo cyenda cumi n'umunani ushobora kandi kutwandikira kuri paji yacu ya facebook yitwa tumenye biba cyangwa kuri email yitwa umucyo efemu alubatse hupu weyiferi niba rero uri umwana w'imana ufite izo kamere zombi ariko se wabukundi by'Imana cyangwa iby'isi ya kino gihe mu mwaka wa magana tandatu n'umwe mu kwezi kwa mbere k'umunsi wako, no wako wa mbere amazi akama no wakuraho nowakuraho ya nkuge arareba abona ubutaka bwumye itangirira cumi na gatatu ibi rero bitwereka neza ya myaka maganabri na mirongo itandatu n'umwe igihe cyose umwuzure w'amaze hamwe yari iminsi magana atatu na mirongo irindwi n'umwe ni ukuvuga umwakurenga kandi ibyanditswe bitwemeza ko umwuzure wageze ku isi yose nta nubwo wari umeze nk'iriba abantu bashobora kujyamo bakoga uko bashaka reka da byari birenze ibyo cyane hari n'ibindi bintu byinshi byavumbuwe nyuma ku bijyanye n'umwuzure reka mbagezeho bimwe muri byo dogita shell uyu ni umwe mu bantu bazi ko umwuzure wabaye mu isi yose kandi ukwira isi yose urugero nyarwo ni ubwoko bumwe bw'inzovu zitwa mamoth amagufwa y'ubu bwoko bw'inzovu rero akaba yaratowe munsi y'urubura mu gihugu cya siberia ku mugabane w'aziya no mu majyaruguru ya alaska na canada ayo magufwa akaba ngo yaratowe munsi cyane kandi amaze imyaka ibihumbi byinshi dr Shelly amaze kuyakoraho ubushakashatsi asanga ngo izo nyamaswa zishobora kuba zarishwe no gusoma amazi cyangwa se zaranyweye amazi menshi cyane kuko ngo byaragaragaraga neza ko zitishwe n'inzara ubwo bushakashatsi bukomeza nanone buvuga ko hari n'andi magufwa y'izindi nyamaswa zitandukanye yagiye ya atorwa mu nyanja ya Arctic kandi ngo igice kinini cy'ayo magufwa ni ikinyamaswa zitwa sabre tooth tiger giant el kevbie musk ox ndetse ngo yahasanze n'ibice by'ibiti kandi tuzi neza ko kiriya gice kitabamo ibiti noneho umuntu akaba yakwibaza aho byavuye ariko ibyo bitugaragariza neza ko byatwawe n'amazi kandi isa ayandi ahubwo n'amazi y'umwuzure yo mu gihe cya nuwa niba rero udashobora kwemera ko umwuzure wabaye mu isi yose sinzi ko hari ikindi ntarenzaho kuri ibyo gusa hari n'ibindi bihamya simusiga nshobora kukubwira kugira ngo ubyemere ntuwasohokana n'abana be n'umugore we n'abakazana be n'amatungo yose n'inyamaswa zose n'ibikururuka ku isi byose nk'uko amoko yabyo ari bisohoka muri ya nkuge itangirira ibice umunani umurongo wa cumi n'umunani kugera ku wa cumi n'icyenda aha rero ni mu gihe imana yashakaga kugirana isezerano na nowa ibi turaza kubibona neza mu gice gikurikira iri ni isezerano rikomeye cyane ryabayeho igihe cyose imana yagendanye na nuwa kandi iri sezerano ryarakomejwe kugeza no muri iki gihe cyacu nuwa yubakira uwite igicaniro atoranya mu matungo yose no mu nyamaswa zose zitazira atambira kuri icyo gicaniro ibitambo byoswa itangiriro ibicu umunani umurongo wa makumyabiri ubu dushobora kubona impamvu n'uwaye yafashe mu nyamaswa zitazira zirindwi n'izindi ebyiri mu nyamaswa zizira azitambiraho imana igitambo ikintu cya mbere n'uwaye yakoze amaze gusohoka mu nkuge yubakiye witeka igicaniro atamba igitambo igitambo cyoswa kandi icyo gitambo cyoswa cyerekana yesu Kristo iki gitambo cyari cyo kwemerwa n'imana no kuyishimira ku byo yari yakoze mu by'ukuri iki ni cyo kintu kimwe cyatumye imana inezezwa n’igitambo cya nuwa mu buryo bwihariye muri icyo gihe uwiteka ahumurirwa n'umubavu uwiteka aribwira ati si ukundi kuva mu butaka ku bw’abantu, kuko gutekereza ko imitima y'abantu ari kubi uhereye mu bwana bwabo kandi si nzongera kwica ibifite ubugingo byose nk'uko nakoze itangira ibice umunani umurongo wa makumyabiri na rimwe ushobora kwemera ibi uko ari ukuri ese mu bwana bwawe byagenze bite ese wari umwana mwiza cyangwa se mubi ibitekerezo by'abantu byose bitekereza ibibi gusa kuva mu bwana bwabo kandi ntibyigera bihinduka uhereye no mu gihe cya nuwa ubwo dr mack bwyi yari mu bitaro nijoro yasanze ibitanda by'abarwayi bitandukanijwe n'amarido cyangwa se ibitambaro ariko icyaje kumutangaza ni uko yumvise umugabo n'umugore batongana babwirana amagambo atari meza bombi nta kindi gihe yigeze yumva bene ayo magambo mabi hagati y'abantu babiri bene ako kageni. niyo mpamvu twemera ko imitima y'abantu yahoze itekereze ibibi kuva mu buto bwabo isi ikiriho kubiba nisarura nimbeho n'ubushyuhe n'impeshyi n'urugaryi n'amanywa nijoro ntibizashyira itangiriro ibice umunani umurongo wa makumyabiri na kabiri twese tuzi neza ko umwuzure wateje isi ibibazo bitari bike nkuko musanzwe mubizi isi ihagaze ku nkingi zayo kandi natwe abantu dutuye hagati yayo mweneda yataye inkuru y'umwuzure ishobora kutwigisha ibintu bitatu icya mbere ni ubugome bw'abantu imbere y'imana yabo icya kabiri nta guhishurirwa n'imana guhari icya gatatu nta n'umwe muri icyo gihe watekerezaga kwihana muri make nta muntu wibukaga kugarukira imana abantu benshi banze kujya muri ubwo buhungiro imana yari yateguye ni ukuvuga ngo mu myaka ijana na makumyabiri n'uwa ntiyigeze abona umuntu n'umwe wihana. ayo rero niyo magambo atatu navuze dusanga muri iki gice ubugome bw'abantu ku manana bataye guhishyurirwa nayo kandi ntibigeze bihana imbere y'imana ubu rero nuwa arasohotse mu nkuge bigaragara ko ari we muntu wenyine wari ufite umwanya wa mbere mu isi yose mu yandi magambo ni we wari umutwe w'ibintu byose uyu mwanya arasa naho ari we wari wahindutse adamu muri icyo gihe biravugwa ko twese aba ariho none dukomoka kuri uyu mugabo witwa nuwa cyangwa se turi urubyaro rwe turi abo mu muryango we wa bugufi mu ijambo rimwe n'uwo ni wese w'abantu bose bariho none reka dusenge uwite kamana nziza ndasengera uwo ari we wese wateze amatwi iki kiganiro tumenye bibiriya umuhe kuba mu muryango w'abacungujwe amaraso ya yesu kirisito ndetse ahindukire rwose agire umutima wo kumvira no kugendera mu gushaka kwawe ndakwiginze mana ngo umuhe guhitamo kugendana nawe nkuko n'uwayagendanye nawe ukamuhumugisha mu izina rya yesu kirisito amen inshuti yanjye ese waba warigeze kumenya ko n'uwa n'abana be bacumuye ku mana n'ubwo yagendanye n'imana ntuzacikwe n'ikiganiro cy'ejo nzagaruka kuri iyi nkuru nkubwire ku migambi mishya imana yagiranye na nuwa ariko kandi nkubwire n'uko nuwa n'abahungu be baje gucumura ku mana amahoro n'umugisha biva ku mana data n'umwana wayo yesu kirisito n'umwuka wera bibane nawe icyo cyari ikiganiro tumenye bibiriya niba wifuza kugira icyo ubaza kudutera inkunga cyangwa ushaka kuduha ubuhamya ushobora guhamagara cyangwa kohereza ubutumwa bugufi kuri telefoni igendanwa inomero nomero ni zeru karindwi mirongo inani na rimwe makumyabiri na karindwi mirongo cyenda cumi n'umunani ushobora kandi kutwandikira kuri paje yacu ya fesebuke yitwa tumenye bibiriya cyangwa kuri imeri umucyo fm arobaze yahukwe fpr imana umugisha.